hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? ubundi umuco wacu rwose nta gaciro kacu rwose. Niyo mpamvu ariko iyo ugasanga na Ministeri, nka Ministeri ifite umuco mu nshingano cyane, se ifite akazi gakomeye harimo gusigasira umuco ndetse nuko rukoje bakawushyigikira cyane, bakapromote nyine ugakoreshwa ibintu n'urubyiruko rukawiyumvamo cyane. Ariko turakabaza gakomeye, iyo ugiye muri Ferwafa ubona hari za baro, wajya muri za Ferwaba ko yagenda kose nabona baro ya basket cyane, ni ibintu byiza. Ariko nukubera iki ujya konekana nk'uwenda nk'abayobozi muri Ministeri y'Umuco, inama za Ministeri y'Umuco, ugasanga abaye amahugurwa ya Ministeri y'Umuco nyarwanda wacu barimo baranywa amazi ari mu ducupa twa plastique bisanzwe, kuko uducupa twarabuze. Ubu kunywera umutobe mu gacuma cyangwa kagwa kuko urumva ari ibintu bikeza kuri ubuziranenge ko duhari cyane. Kandi ugasanga unagiye kunywera bya bindi byo hanze, kandi iby'umuco byacu bihari, si ibintu byiza. Ndagatekerezo kacu rero umuco ugire abantu babyubahiriza cyane. Hagira abantu bambara za rugabire kandi bakora mu Ministeri rwose ari umuyobozi cyangwa baba bikenyeye ikositimu si ngombwa buri gihe. Reka no kuvamo imikenyero ibintu nk'ibyo, gushyiramo imigara n'ibintu byo. Ugasanga umuntu haje muri office ariko afite amayugi cyane, rero ikintu byo ntabwo kumva ngo bavuye mu nama arimo aritunganya. Ugasanga have nk'inama runaka, ugasanga abaturage bavuga ngo tuve mu mahugurwa ngo ya Ministeri y'Umuco, ariko shanga mayoneze rwose yabiri hasi rwose nta kintu kibaza by'ukuri. Iyo nibagira amavuta y'inka cyangwa bya bintu nyine tw'inyabutongo cyane, utuntu twa kinyarwanda, ariko nagatekerezo kandi ziri Ministeri zigenze gutyo rwose. Zibyigireho Ministeri ya Siporo habarimo abantu bambaye amajezi amanitse, ibintu nk'ibyo mu maoffice sportif cyane, ibintu byiza. Ariko nagatekerezo kacu bwite rwose kuyateba kugira ibyo nimubonye ibintu ubonye umuco nyine ugeze ahantu ubone ko bijyanye cyane, kandi tushyigikire ko byagenda kose rwose. Se ibintu byiza bitari ibyo rwose bigomba guhinduka.